bigariye fm bitugora kumenya niba u rwanda na repubulika ya demokarasi ya kongo bari mu ntambara ariko muri iri tangazo ryabo mu rwongereza reka turinde mu mwimerere deri twagiye baravuga ngo niyo utangira rivuga ati sitatimenti foromu de nashono secyuriti kansusi pokisi pasoni ni itangazo ry'ubuvugizi ubwakanama gashinzwe umutekano w'amerika adriene watsoni welikamini de kimanitariye turusi ini isitani demokaratike repubulike ofu kongo ari ikaze cyangwa yakiranye na yo mbagahenge kemeranijweho mu burasirazuba bwa Congo hagati y'abanzi babiri hanyuma rigakomeza rigira riti the united states welcomes the two week humanitarian truce committed by the parties uh, to the conflicts in eastern democratic republic of congo drc leta mm. uh, zunze ubumwe za amerika zikabazakiriye neza agahenge mm -hmm. kemeranijweho mm -hmm. uh, mm -hmm. n'impande ebyiri ziri mu makimbirane mu burasirazuba bwa demokrasiya mo?

To 3 million internally displaced people, idp nibura miliyoni eshatu z'abaturage imbere muri congo barimutse bari mu nkambintab yari mu gihugu hose uyu munsi ngo nkanjya kanyaaafah ni muri provinse yakivuye amajyaruguru noneho bakavuga ko eh, im, im, imirwano iheruka kwaguka mm. muri kivu y'amajyaruguru mm. mm. yabujije ibikorwa by'ubugira n'ubutabazi ku bari mu kaga bavuye mu byaba imbere mu gihugukanyabayong harimo abatu, abaturage bagera ku bihubi jana

to the conflicts uh, to silence their weapons mm hanyuma ako gahenge uh, imbunda zigomba kuba zitavuga imbunda yo gufunga iminwa y'imbunda muriicyo allow for the voluntary return of displaced people and provide humanitarian personnel nfitered access to, uh, to vulrabe populations bakavuga ko kubushake bagomba abemera kugarukaho mu byabo bavuyemo bagomba kubigarukamo kandi noneho bagahabwa n'ubutabazi bw'iba babifashijwemo na yu manitari pasoneri aka gahenge karafasha abavuye mu byabo kubigarukamo batekanye kandi byorohereza n'abatanga ubutabazi kugera ku bantu babukeneye the truce covers areas of hostilities most affecting civilian and agahenge karareba agace karimo ibihe by’intambara gatuwe This yeah, development yitubi. builds on the confidence bulding me seued director of national intelligence dni avril hens aka kubakiye kubakiyeku eh, cyizere n'ibyaganiriwe ubwo director ushinzwe urwego rw'ubutasi rwa America avril hens yazaga mu rwandayyaacongo to the drc and rwanda in november of last year yeawo yanyuraga mu rwanda na congo mu kwezi kwa 1umi nakumumwaka ushize and ha subsequent engagement with president felix kisekedi of the drc and paul kagame of rwanda yaganiriye n'abaperezida b'ibihugu byombimotrakomeza mwebuke koahanga handi hagirarwa gahenge nabwo byari iby'umweru ngirango bibirikironge now the united states remain fure in support of rwanda process and the, uh, of of or, and the government of angora's effort to address the current and historic factors perpecuating his wrong standing crisis leta zunze umwe za amerika zishyigikiye ibiganiro harimo ibya rwanda murangora nk'imbaraga zishakire ibisubizo muri politike bagamije gucubya umwuko maze igihe kirekire the government of drc and rwanda have expressed support for this two week humanitarian truth to ease the, uh, the suffering of runary populations and set conditions for the border deescalation of tensions in eastern drc

he gvea n'ubundi niho ndi ariko hari, hari tugarukiye imbere yaho gato imbere ya full stop mm. mm. haravugango the us government calls on all parties to honor the spirit of trus to it taking, taking effec effect. Mm -hmm

ibi by'umweru bibiri by'agahenge n'ibihe byo kugira ngo borohereze abababaye n'abari kurya n'abaturage bagirwaho ingaruka n'umwuka mubi yego andi seti kondishoni foru bodadi yego esikariye noneho banashyireho ibyoroshya ibicubya ibigabanya umwuka mubi uburasirazuba bwa kongo akantu k'umupaka ko ntako mushyizemo dedit uh -huh. ako <laughs> knnumva mm. mubi ushobora kurenga imipaka ego umwuka e. mubi ushobora kuvuka hagati y'umupaka wo mu burasirazuba bwa republica ya ya ni broda, broda. Mm. Broda, not congoni nibyo ni broda ni amakimbirane yagutse umwuka mubi uri gufata indi ntera the us government calls on all parties hanyuma leta zunze ubumwe za amerika ikaba iri guhamagarira impande zombi kujya mu mwuka w'agahenge kuva saa sita ubwo bawurimo hano nta muntu uri bubone saa sita z'ijoro hariya ni saa sita za no saa sita z'ijoro zo ku itariki eshanu uyu munsi basa k'u rwanda amarwanda arwaye bakagera saa tanu mirongo itanu n'icyenda abarwayi n'ibicumi muri aya masaha uyu munsi mu rwanda bagera saa tanu mirongo itanu n'icyenda urumva tugeze kuri shite yabyo iyo wifuza aho irangirira shite yabyo iravuga ngo us government america izakomeza gukoresha ubutasi bwayo y'amaso yabo hari diporomatike risosiyizi imbaraga zabo za diporomasi abaturage yeee abakozi abakozi bafite abo diporomatike niyo diporomatike risosiyizi tumonita akativitizi bayi endi fosiyizi endi nani siteti endi gurupe ziringizi zimaniteri andi turuzi ubwo amerika ifite amaso azacunga agacunga n'abazarenda yego muri ibi by'umweru batanze tutarakomeza kuba nta muntu wemerewe kunyeganyuza nanjye ndicaye ndede ndahita amfata amerika nyikuri iri nta muzarendo w'ibyinka ntabwo bizaba ko byabaye mu bagomba gutanga agahenge ahubwo se ni byo nkubwira ngo ko byabaye ariko si amerika iba yibwira ngo iri muri iyi ntambaro ye uyihungira he iyo bakubwira ngo amerika yibera muri iyi ntambara hagati wagira ngo niyo ugashoboza amakuru none serivake hafite amaso yabamaneka ibaze abantu baneka n'aho umuzarendo yatabanyutse nyine amaso yabo yo ihari nk'umuhuza polisi w'isi ubu ya na polisi yose arakureba bakavuga ati wowe urenderanya wowe urengashoza ntambara ariko hari akantu bashyizemo hejuru urabona ko ari akantu ka longositandingi kurayisisi twari tuzi ko ibintu bitangiyewe nko muri bibiri na makumyabiri rimwe ni longositandingi hisitorike fagitazi dekaranti andi hisitorike fagitazi paritiretingi disitirongo sitandinga purayisisi amajwi rero wajya wambaza amahoro nta nyambo na moko amerika sura ikibazo cyawe u rwanda na kongo ruri mu ntambaro u rwanda na kongo ruri mu ntambara none se wigeze ubona u rwanda ruvuguruza itangazo reka dutegereze icyo ruri buvugeho none amerika yashyize itangazo hariya noneho u rwanda wari urumva ngo haza egisipuresi urumva ubwo u rwanda baravuga ati iyo nshinga mubakoresha ntabwo ariyo nta n'ubwo mwadukontagitiza ntawavuganye ntawe ntawavuganye ntawe ubwo byanze bikunze niba begisipuresinze byanze bikunze begisipulimbye bavugana bafite n'ibyo bavuganye ubwo ejo ubu nakubu abo muzaza ku cyumweru muzabigarukaho ariko muzamahamagara wabivuze tutagombye kuguhamagaraza ntabwo u rwanda ruravuga hano tugifite ntabwo u rwanda ruravuga ngo tumenye niba ku rwego ko yivuga nk'u rwanda avuga nk'umusesenguzi twagerageje kuvugana uko byagenda kose bwa guverinoma y'u rwanda muri na cumi mu kwezi gushize kwa cumi na kumwe na cumi na kabiri u rwanda barushyizemo agahenge karakunda urumva bongeraho n'ikindi cy'umuntu ko karakunda ntibarwanye za mushake

amakipe arahari kuko abitre ntabo yasifuri umukino w'ikip imwe aik aitwahageze ekbytko mubtaaeaza rekurwanda tuze kureba yukoibyotaibutumwa twandikiye mu mubuvugizi bwa guverinoma kugira icyo bivugaho nibaza kudusubiza ubwobadukurikiye turaza kubabwira twifuzaga kumvaada kugahenge k'ibyumweru muvuga muvugako mwahagaritse yego ibiro bya yego nicyo twabababaza nubu batubwira ngo yego nta kibazo cyangwa aho ariko se ubu du rwanda ujyaho mu kwigoramo z'abayobozi bavuga bati twegeraga turwanira ku butaka bwacu iyo ntabwo dushaka gutera ariko sereka mbaza ahubwo ikibazo u rwanda ruvuzi turwanira kure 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 buretse kanyabayobozi u rwanda ruvuze kure ni kanyabayobozi ndabizi ni akayobozi kure ni muri kawunga

Ngaza Nga murare. <laughs> Ariya turatunutwe urugwego bashira hasi kunyandiko tuba tuvuga iki Didier? Mm. Du tatu. Turado tatatu nyandiko virangiye cyangwa iyi ikomeza abanze bashira aho twatunutwe dusirashe. Hmm. Hmm. Cyangwa ni aho kontage komeza iriyo. Kuko twarimo tuyisoma. Turanabonye ari dusatu. Eh, ni enda ha. Amenke nk'amatangazo ya OGS ho niba bashira aho ngo dane. end Endi eh bashira aho endi kandi mm. e,